Yes. Nongeye kubasuhuza Shruti, Shruti bakunzi ba EMTV nkuko bisanzwe rero nkomeza kubifuriza ibihe byiza aho muherereye hirya no hino mu mpande z'isi. Nkomeza kubifuriza kugira umwaka mushya muhire. Sasa rero umwaka mushya muhire tugomba kuwutangirana n'ingamba. Uyu mwaka mbazaniye uburyo bwiza bwiza ushobora kubafasha mu buryo bwo kwiteza imbere. Mu gihe wifitiye kandi kazi kawe ukaba wabifatanya kandi ukinjiza amafaranga. Ubu buryo yongeye kubazana nta bundi ni uburyo ushobora gushoramo amafaranga yawe sasa nyuma y'iminsi runaka ukungukirwa rwose ukabona inyungu irenze igishoro washoye. Ibintu rero kubera ibintu byateye bya sikamu hari igihe abantu bumva ibintu byose bije ko nabyo ari sikamu. Najya nkubwire ko ibi ntago ari sikamu, ibi ntago ari ukubeshya, ibi ntago ari ubushukanyi, ibi nta nubwo ari ubutubuzi. Nshuti yanjye reka nkwereke, ndagusaba gukurikira ino video neza deni ukabimenya. Icyo usabwa reka tujyane. Ubu buryo rero ngiye kubereka hano hari uburyo bwinshi bwo gushora, uburyo butandukanye. Hari uburyo bwa groupe, hari uburyo bw'umuntu ku giti cye, hari ibyo bita personal invest, hari n'uburyo bita groupe invest, hari n'ubundi buryo bwinshi bakwereka bya team, ibintu byinshi. Sasa rero hano ku buryo bwa mbere nk'umuntu mushyashya, umuntu mushyashya rero icyo namubwira guhita akora bwa mbere akigera hano kuri iyi website. Iyi website rero sasa bayita Smart Retail Web. Iyi Smart Retail Web iyi ngiyi ukigeraho wakanda kuri uburyo bwa mbere nshaka kukwereka. Uburyo bwa mbere nshaka kukwereka nta bundi. Uburyo bwa mbere nshaka kukwereka ni ubu ngubu. Kanze mbukwereke rwose ni ubu ngubu. Ukanda hano urabona igihumbi iminsi ibiri wungukirwa amafaranga 300. Sasa iyo ushaka guhita ushora rero ukanda hano kuri invest. Iyo ukanze kuri invest bahita bakujyana nyine ugiye gushora bakagenda ugakurikiza amabwiriza. Ndaje mukanda nakwereka uburyo ushyira amafaranga yawe uyavana kuri momo ushyiraho hano n'ukuntu bikuza uyavana hano kuri iyi website then uyajyana kuri momo yawe. Byose ndabikwereka, kurikira neza rero utagira na kimwe ucikwa. Sasa rero twakomeje ubu ni uburyo bwinshi ndi bugenda nkwereka n'amaproduct bagenda bakwereka bacuruza hano ukagura nyuma y'iminsi runaka. Nk'iyi product nkurikijeho, iyi product ni 400,000 mu minsi 29 then iyo umushoye 400,000 mu minsi 29 uba ushobora kubikuza 360,000. Ubu ni uburyo rero bwizewe kandi urumva ko harimo inyungu ifatika cyane cyane. Nta handi hantu washora ngo ubone amafaranga nk'aya. Ni ukwenda ushobora kubabwira mukagira ngo ni amakabya nkuru cyangwa ni ukubashuka. Ntabwo ndi kubashuka, uko ni ukuri. Ni uko ndi bugende mbereka nanjye uko mbikora. Ndabereka nanjye uko nashoye, mbereke uko ayo maze gushora n'iminsi iri nzana ejo. Kwanza ejo indi video izakurikiraho nzabereka ndi kubikuza amafaranga agera kuri momo rwose. Mbereka message. Urabona rero tugeze ku yindi y'ibihumbi 230 mu minsi 32 ukabikuza 1,324,800. Iyo ngiyo nayo yishoye rwose. Urumva mu minsi 32 ntago ari myinshi, ni kwa kwezi kumwe. Kuko ni kwezi kumwe n'iminsi ibiri kandi wabifatanya n'akazi kawe ukituriza. Ejo ukwezi kwatoboka kwawe nimba ukorera akazi k'ukwezi ukarisivinga 1,300,000 byawe na 2,200,000 deni n'umushahara wawe uku kwezi ukawubona. Hari n'indi ya 80. Iyi ya 80 nayo mu minsi 35 ukabona 300,000 na 36.
1,336 mu minsi 35 gusa. Ibyo ni ibintu nkubwira kandi byizewe. Hari n'iyi ngiyi iyi ya bitanu mu minsi 3 rero ukabona 1,600. Iyi ngiyi ishora ku bantu bigeze gushora cyangwa bageze ku rwego rwo gushora 100,000. Sinzi niba muri kubyumva neza, bo muri VIP nyine. Ibi biciro byo hejuru ni aba VIP. Hari n'indi ya bibiri y'iminsi irindwi ukungukirwa amafaranga 560,000. Iyi ngiyi nanyu narayishoye narayariye. Iyi ya bine nayo narayariye. Kandi ntago ari ibanga ndaza kubibereka. Urabona iyi ya bine ni iminsi 15 ukabona 3. Iyi ngiyi 250,000 mu minsi ingana n'amezi 2, iminsi 60 ugahita ubona miliyoni 150,000. Yego, nayo nibeshye ngo miliyoni. Sorry. Iyi 250,000 nayo urayibona, ngira ngo murayibona. Y'iminsi 90 amezi 3 ugahita uri sivinga kuri momo yawe rwose 1,600,600. Hari ya 100 izo nama VIP arenze, izi nama VIP reka tube kuzitindaho zino, kuko nago wahita uzishora ukiri umutangizi, urabanza ugashora zino ziciriritse twahereyeho. Deni wamara kubona ibintu bisobanutse ugashaka igishoro ukagishora mu bifatika, cyangwa igishoro ukagikura muri izi ntoya ugakomeza ugakorera mu gisho. Hari n'igihe ugeraho nkanjye iyo nashoye nini ifatika nigeraho nzajya nkomeza nshore mu gishoro mu nyungu nakuye ahangaha, igishoro cyanjye nongere nkibike ncuruze ayo nakuya. Sasa rero ni uburyo bwinshi bugiye butandukanye bagenda baguhamo amafaranga. Hano hari n'ibya groupe investment nabyo, reka ariko groupe ngiye sinzitaho cyane. Ibi bya groupe ntago mbisobanukiye bihagije, ngiye nitaye kuri biriya. Aha, ahubwo reka nkwereke uburyo ushobora kujya aho kureba ibyo waguze uko bihagaze, iminsi nimba igiri kugenda. Nk'izi nizo naguze, nk'iyi yo hasi, iyi ngiyi yabaye complicated. Iyi nayo yararangiye ya bibiri yarangiye, iyi nayo urabona ya bine nayo igiye kurangira. Iyi ya Coca-Cola nayo ya bibiri mu minsi 3 nayo igiye kurangira. Sasa nk'iya VIP mu 80 nayo ni iminsi mike nayo irabirangiye. Urabona iminsi mike ikaba irangiye, iminsi mirongo itatu n'itanu. N'indi sivinga rero ibihumbi byanjye magana ane na cumi na bitandatu ntabwo ari amafaranga make. Niyo mpamvu ninyibikuza nzabakorera video ndi kuyibikuza kugira ngo mwemere neza ibyo mbabwira ko ari ukuri. Ok, reka rero tujye mu buryo bwo kureba amafaranga yawe ahari ahabitse. Reka mbereke neza akantu kandaho kugira ngo urebe amafaranga yawe. Ishaka kureba amafaranga yawe rero ni ahandi hantu kanda. Reba hano aka kantu kameze nk'umuntu, aka ni kukandaho. Sasa kubikuza ni hano. Sasa kubitsa, kuvana amafaranga kuri momo aza hano kuri iyi akawunti yawe ya hano kuri iyi webusayiti ni hano. Deni balanse yawe niho amafaranga yavuye kuri momo yawe aza ajya hano. Deni imaze kuinvestinga aza hano, muri kubibona. Aya nayo baba baguhaye inyungu inkamu, ibi ni iby'inyungu baba bagiye baguha bindi. Sasa rero reka dukomeze twigendere. Reka nkwereke ushaka kubikuza uburyo bigenda. Kanda aha handi kuri withdraw, deni bagahita bakubaza
bahita bakubaza ngo please enter the amount. Then iyo ugiye kwandika amount nyine wandika bikurikije amafaranga ufite kuri balance. Reka se nkuguha urugero turebe igihumbi. Igihumbi ugahita ukanda kuri MTN bahita uza hano hasi h'umutuku handitse withdraw. Then ugakandaho hano rero bahita bakwereka igihe wemerewe kubikuriza. Nk'ubu aya masaha sinemerewe kubikuza kuko twaninjiye muri weekend deja, kuko hano bakweretse bari kukwereka ngo kubikuza igihe ni mande tusande. Amasaha nayo bagahita bakwereka, bagahita kubwira ko ari saa 12 za mu gitondo kugeza saa 12 za nimugoroba. Ubu rero niho wemerewe kubikuza, ariko muri weekend ntago bishoboka ko bakubwiye ko bakora kuhera kwa mbere kugeza kuwa gatanu. Tujya dukomeza rero aho murabibonye kubikuza uko buryo bigenda. Aha. Tujya tujya kuri recharge, kubitsa. Kubitsa rero uhita ukwanda hano. Tujye dufate ko ushaka kubitsa iki gihumbi kirimo aho. Uhita ukanda hano hasi h'umutuku handitse pay. Hariho igihumbi. Then ugakandaho bagahita bakwereka hano, bagahita bavuga ati ni MTN. Ugahitamo MTN imba ari MTN imba ari Tigo, ugahitamo Tigo. Then bagahita hano handitse ubururu handitse pay, ugahita ukora kuri pay. Icyo bakwereka hano rero niho abantu bamwe bagirira ikibazo ngo se ko ujya kwishyura kandi ujya kubitsa ukohereza kuri nomero isanzwe y'umuntu isanzwe. Aha rero niko bimeze, nange niko nabisanze. Uhita ukanda nyine nkohereza ugakurikiza amabwiriza ukaba ubikije igihumbi. Reka twisubire inyuma. Nyuma y'iminota itatu uhita ubona amafaranga yawe hano kuri balance. Rwose ahita aza hano hejuru kuri balance hari naberetse. Sasa rero ubu ni uburyo bwizewe. Ibi bintu mbabwira ni uko kuri, ntago mbabeshya, ntago mbatuburira. Ngenda siga nomero zanjye aho ngaho, then nge uzanyandikira umbwira ati bya bintu wavugaga ni ukuri, ntago ari ibihuha, ntago ari sikamu, ibyo wavuga ni ukuri. Nge ntago nazana inkuru z'ibinyoma cyangwa inkuru zo kubeshya, kuko ntago ari byo byanza n'ahangaha rwose. Si ugushaka views, si ugushaka abasubscribers, yebyo nkoze mbikoze nko kugira ngo namwe mubimenye nk'uko nanjye nabimenye, namwe mubashe kuba mwabikuramo ayo mafaranga hakiri kare, umuntu akiteza imbere. Ubu rero ni uburyo bwiza, ubu ni uburyo bwiza. Ibi bya groupe investment ntago mbizi neza rwose, ibi ntago mbisobanukiye neza ko ibi ndabona ariko nabyo nyine biba bijya gusa na biriya nagiye mbereka. Ariko reka ibi tubivemo, reka twigire muri zino za personal investment. Ibi rero ubu ni uburyo bwiza bwo gukorera amafaranga ukabifatanya n'akandi kazi bifitiye. Ni ibintu byoroshye. Dufate urugero nk'iya 80 urashaka kuyigura, ukanda hano handitse investment. Then iyo hakanze bahita bakwereka total income, daily income ko ari amafaranga 9,600. Noneho uhita ukanda hahandi handitse investment. Nubwo ayo mfite hatari adahagije nkwereke, bahita bakubaza ngo uri siri bashaka kugura nyine gushora. Bibwiye ati ndi siri, uhita ukonfaminga. Ikonfaminge iyo ufiteho amafaranga kuri balance, bahita bakwereka ko byagenze neza. Ariko iyo utayafiteho bakubwira gutya, urabona ko nta mafaranga afiteho, nyine bahita bimbwira ko balance yanjye ari ikibazo. Sasa rero bahita bakubwira ngo shora hano nyine, urabona bahise bambwira ati shora kugira ngo ubikore. Ibi ni ibintu byinshi, hari hano kureba history yawe uko ukora,
ibi byose barabikwereka, uburyo wagiye ushora, ibi ni ibintu bagenda bakwereka, ibi ni ibintu byinshi bakwereka, uburyo wagiye ubikuza, reba nk'aya narayabikuje, aya ngaya muri kona 2600 mirongo ingahe, bagenda bakwereka sisitemu nyinshi baba babifite, bakwereka transagisiyo zakozwe, zabaye successful, byose, urabona ko rekodi zose ziba zihari. Ibi rero nibyo nabwira, ibi ni ibintu byizewe ntabwo ari ibihuha. Nawe rero nimba ushaka gukora aya mafaranga, nawe gerageza uze wirebere, ushore, uhere kuri make kandi birizewe. Iyo ugize ikibazo urabandikira, inomero zabo ziba ziriho, ikinjiramo urazibona. Iyo ugize ikibazo urabasobanuza, bakagusobanura mu rurimi wumva ushakamo, ushaka mu Cyongereza, mu Gifaransa, mu Kinyarwanda. Iyi rero iyi website no mu Kinyarwanda irimo, nge nuko yenda iri mu Cyongereza ariko no mu Kinyarwanda ushobora kuyikoresha, ukifungura baguhitishamo ururimi ushaka. Nk'uko umuntu utumva urwongereza rugora yabikora mu Kinyarwanda neza. Ziriya nomero rero nabo mwabonye zishyurwa, ziriya niza ba ajenti babo, kuko nyuma y'iminota itatu iyo ukishyiraho amafaranga bahita bayashyira kuri balance, kuri akawunti yawe, hano kuri balance ugahita uyabona. Ok, sawa, nizere ko ibyo mberetse hari icyo bishobora kubafasha, kandi nizere ko tuzaganira muri komenti mumbwira ati ibintu watubwiye turabona ari ukuri. Umuntu uzashaka linki nawe azanyandikira muri kinge, then yinjiremo na joining, agerageze akorere amafaranga nk'uko nawe turi kugerageza, kandi nizera ko mugubwe neza. Nizera ko muhawe ibisobanuro kandi bizabafasha, namwe mukabasha gukora ikofi nk'uko bisanzwe. Yo, EMTV rero nakagaruka, reka tubareke tuzasubira.